naje kukibona nange ndabikurikirana ndabyumva bavuga ko ntize bavuga yuko ndinjiji ndetse umwana avuga amagambo y'ubuswa cyane uriya witwa Suleiman Kamana aravuga ngo uriya ngo yabaye bishop ryari ngo turaduhura nawe hano mu biterane n'uyu nguye ari kuvuga yegeje ubundi yari pastor ubu ngubu yabaye bishop yizehe kugira ngo abe bishop ariko njye ndikumva bari mu bintu batazi ni ibintu barimo ese icyambere bantumiraga mu biterane batumuye injiji twakoranye ibiganiro byinshi muri stade Nyamirambo hari akwa Gaddafi tapiruje no ku mashuri y'abari hari Nyamirambo kimisagara twahuye kenshi nigeze kwicara mbara ibihe twahuye nsanga byibiri byo nabashije kwibuka ni ibiterane nka 16 geneza bibiri imyaka 3 mu mujyi wa Mwanza Tanzania kuva muri 90 kugeza 93 nize missiology muri Afrika y'Epfo imyaka 2 guhera muri 2000 natwaye lisansi ya teoloji mu gihugu cya Uganda ibyumweru bibiri bishize itariki enye z'uku kwezi ibwo navuye gufata masters yanjye mu Bugande kuko twarize corona tudagiye no mu bindi byinshi ntabwo nshaka kuvuga kubye yaratukanya avuga nabe kuko ariko abishaka nyine bijya bitega n'uko umuntu yarererwa tego naho yarerewe nibyo ashaka kugeraho yakoresheje mvuga ivuga ngo teranya abantu abasilamu bazima bakundi dini ngo niba abandi bica abakristo arava ngo abayuda n'abakristo mubarimbure iyi ni Korowani araya maze kugura yararanguye buzima bose kw'abasilamu bagomba kwica bakanicwa kugira ngo bagere mu ijuru nge namateza amatwi sanga nta kintu na kimwe bavuga ngo bakunyomojemo ahubwo numvise bameze nk'abari kushaka kugutuka baratukanye nange naragikurikiye waragikurikiye baratukanye ibyo ntabwo bintangaza bakwisinjije ngo ntiwize ubundi wize hehe ibintu byinshi cyane ninde yambitse rutagengwa kuba bishop ninde we buriya abayobora wenda bazamubaze wenda bari abasaba bamubaze yego ndavuga nise ubwo aba bantu ubwo kare ibyo bigaragara kare injiji umuntu ushaka gusubiza undi nuko atangira avuga yego navuze ni niba aba bantu b'abasilamu bari mahanga bakurikirana icano ari abanyabwenge bagakwiye kuba iki kiganiro gise kibereka ko ibyo wavuze ari ukuri kuko nta kintu wakunyomojeho ahubwo baratukanaga bagasubirana bya bindi wasomye wavuze akabisoma kumva ntacyo afite cyo kubisobanuraho ndagira ngo bakurikire iki kiganiro dusubire mu mirongo yose rutagengwa yagiye abasomera hanyuma yatangiye avuga ko wumva ukuntu rutagengwa abeshye abwiye Muhammad ngo Muhammad uwari umwanzi wa Jiburire ngo mu by'ukuri yamanuye Korani ahise ahisha abantu ahise agaragaza ko Muhammad abwiwe ko uwari umwanzi wa Jiburire ari we Satani yamanuye iki Korani ngo hano hagaragayemo Allah avuga na Muhammad ubwirwa hanyuma abantu barahishwe ahise agaragamo Jiburire na Satani rero nagira ngo uwo ugira icyo bivugaho kuko urumva bakwisinjije bakwita iki ariko nyuma yaho baza gushyiramo akandi kantu numvise kankozeho ndavuga na abantu wa mugani koko bashoko ari abagome baravuga ngo wowe ngo ukurikije igihugu cyacu cy'u Rwanda aho kigeze agomba kumenya cyambere ko ni abanyarwanda nta mpamvu y'ukuzana ngengabitekerezo y'ukugonganisha abanyarwanda sinzi rero ikintu wabanza kubasubiza mbere ko tujya muri topic yacu icyambere bageze kuri doktora baravuze ngo dogiteri niwe wenyine wemere kuba bishop ibyo se ahubwo byanditse ubuse bishop ubwo se azi icyo bishop bisobanuye bishop bisobanuye overseer bishop ntago ari garade ryo kwiga bishop ahubwo ni umurimo akora uwo murimo ni umurimo akora ahubwo yambaza ati kuvuga ngo ni bishop akuri itorero uri nge nkuri Harvest International Pentecostal Church mu Rwanda mfite n'andi mashami makeya mu gihugu cya Congo makeya barabitinya baratuzi na groupe yacu barayizi y'abantu bize bibiliya na korowani barayizi tu groupe yarimo jewe yarimo Peter Musisi yarimo Abubakari yakijwe ari Bujumbura irimo twa ariwe gadi irimo zura bose nabo zira abasiramu bakijijwe abore ntabwo abatumira barabatinya usanga amatsiko yacu uyu munsi turayibutsa abantu kugaragaza ibinyoma bya Korani kuri Bibiliya mu yandi magambo ko Korani hari ibinyoma byinshi yagiye ibeshyera Bibiliya yego ikagaragaza ko biri icyo kintu yakivuze ariko ntacyo yavuze bishop adufashe turebe ibintu Korani abasiramu birwa bigisha abasiramu bagenzi baba babeshya ngo Bibiliya ngo yarabingira byemera bakaba baranditse muri Korani Korani hari ibintu byinshi yende ivuga ngo biba muri Bibiliya kandi bitabamo icyambere niba yari afite umwana umwe umwana wazira umwuzura kandi Bibiliya si kwivuga araho bihuriye si byo iki ni ikinyoma cya Korani ibeshyira Bibiliya iki ni ikinyoma cya Korani ngo ise wa Aburahamu yitwaga Azari Korani igice cya 6 umurongo wa 74 yitwaga Azari Azari baratubwira ngo Korani ngo bibwira kwemera Tawurati Zaburi Injili na Furukani ariyo Korani barati ngo mutwereke Injili muri Korani bakayibura twereke Tawurati aho iri bakayibura twereke Zaburi kayibura none se mubyemera gute biri he nimwemere Bibiliya ariko kuko niho biri igihugu Uwiteka yahaye ubwo
bwoko bwa Israel ni Siriya gaho yabahaye Siriya abwo ari Israel igenze muri Korani gice cya 5 mirongo 20 kugeza 21 ngo Kaini yishe muri umunawe ariko ikiyo ni kimufasha kumuhamba ikiyo ni cyaramanutse cyamufashe kumuhamba cyaracukuye cyarateruye kimufasha kuguterura umurambo eh Korani bwo ko ikiyo ni cyamufashije watanga inama ku bantu bariyo cyangwa se nabandi bashobora kuba bajya kindi na Korani bwo yarababwira ibyo muzasoma tubisobanukirwe muzitabaze abasomye ta mbere yanyu ariyo bayuda na bakristo bajya bazaba bakristo na bayuda basomye ta mbere yawo azaba fitingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yo kurira no kwisa nawe nshuti yanjye azakwabikikamba amahoro kuri wowe bashuti mukundwa kandi mwene data twongeye kugusuhuza turasuhuza mwese mudukurikira muri mu bihugu bitandukanye ku migabane igize isi turabifuriza amahoro y'Imana no guhirwa muri byose uyu munsi turagarutse mu kiganiro cyacu menya nibi na Bishop murabizi ko turi kubona ikiganiro muri iyi minsi kurebana n'idini ya Islam ubwo rero uyu munsi turagarutse reka tumuhe ikaze kugira ngo asuhuze abadukurikiye amaze kugira abakunzi benshi cyane bakunze uburyo ari gusobanura neza ibirebana na Korani ku buryo Bishop abantu benshi bamaze kugira ngo uri umusilamu ubwo rero ni byiza cyane kuba tubona umuntu utariyo ariko akabaza ibyabo reka usuhuze abadukurikiye udusengeye kugira ngo Imana ibane natwe mu kino kiganiro Yesu ashimwe cyane ndabaramukije mu izina rya Yesu amahoro y'Imana abane namwe ni Bishop utagengwa mugiye kuganira ndanezere kuba twonye kubona akanya ko kuganira namwe reka dusenge Imana mana yacu mana nziza mana gira neza turagushimiye kuri amanywa tugushimiye kugira neza kwawe n'ubuntu bwawe bwinshi akanya turimo tugiye kujya muri iki kiganiro ndagusanga ubane natwe abacyumva bose kibagirira akamaro kadi mwami gihindure ibitekerezo bya benshi kubibwiraga turagushimiye bana twe muri uyu mwanya kwa dutangiye kurinda turisoza mu izina rya Yesu Kristo mwami n'umucunguzi wacu amen ya yeah, Bishop ngira ngo iki kiganiro abantu benshi bamaze gukimenyera kandi ndibwira ko aba bavugisha ari benshi cyane uyu munsi tuyogora ku nsanganyamatsiko ikomeye cyane ivuga ngo ibinyoma bya Korani kuri Bibiliya turashaka kureba ibintu byinshi by'ibinyoma Korani yagiye ivuga kuri Bibiliya ariko ari mu buryo bwa Satani kugira ngo akurure abantu ba Kristo abajyana mu idini ya Isilamu ndibwira ko hari byinshi tugiye kumva uyu munsi reka tubwire abadukurikiye kugira ngo babane natwe kandi uza kurangiza ikiganiro uyisharingire abantu uzi benshi n'abo uzi batekeza kujya mu idini ya Isilamu tukiraho rero Bishop mbere ko twinjira kuri iyo nsanganyamatsiko hari ikintu ushaka ko tugarukaho ubushize twakoze ikiganiro ariko Satani cyaramuriye cyane yego Satani yaga nta nezezwa n'ibyiza impamvu cyamuriye nuko bamwe mu bayobozi bo mu idini ya Isilamu barahagurutse ku rwego rukomeye nari mfite ubwoba bwo ko baza kumufungisha cyangwa bakagutegera ahantu bakugirira nabi utagengwa atwereke madokima aho yize niba ari docteur muri théologie niba ari afite maîtrise muri théologie imwemera imwemera kuba Bishop oya navugaga ibyanditswe cyewe ndabaza bakanyomoza urumva nanjye ntabwo wanyomoje hari umwe yanyandikiye arambwira ngo mboga akwita umuswa akwita igiki aravuga ati uriya muswa ujyaho utari umuyisilamu umugiye wa kumara y'iki ko ari mwebwe murimo kuza mushaka kurwanya idini yacu ndamubwira ni ahubwo sirinda kumwita umuswa uwaretse ntazabahuza yego mukaganira ati va ku muswa kunjije iriya njije turayize twabanye nayo nta kintu afite cyo kuvuga yego ndavuga ni kuki wanze kumba huza ngo nongeye kugira n'ijambo rari mumbwira yego ubwo rero icyanangaje nuko nyuma yaho yagiye anyohereza amafoto anyereka ko ngo bagiye gukorana ikiganiro nawe ngo bagutumiye yego ndayafite agiye abyohereza kuri WhatsApp yanjye ngira ngo muzahura rero nyuma yaho ngiye kubona mbona nyohereje link yo kuri channel yabo ngira ngo kuko wagiyeyo yego kuriya nabuze nianze kuba mpari nanjye nkatera kamera uhari nkabyuba ariko nyikurikiye mbona si ntago wari uhari bakoshigana ari abantu babiri b'abasilamu umwe ngo ni umushehu undi sinzi icyo ari cyo n'umushehu atazi ikinyarwanda neza yego ariko nkurikiranye ibyo bavuze ngo bashaka kunyomoza ko ibyo bavuze kuri Korani atari byo no ku idini ya Isilamu yego bagaruka kugenda basubizamo cya kiganiro cyacu twakoze yego ibyo uvuze
bagahita babinyomoza. Yego. Bagafata Qur'an ngo bari gusoma ngo banyomoze ko ibyo bavuze atari byo. Yakoresheje mvuga ivuga ngo teranya abantu. Abasilamu abasilamu ngo bazima bakundi dini ngo niba abandi bica abakirisitu. Abyumvise yo nivuga yakoresheje. Yayivuze. Ntuze ikiganiro kirahari. Nje namateza amatwi sanga nta kintu nakimwe bavuga ngo bakunyomojemo. Ahubwo numvise bameze nk'abari kushaka kugutuka. Eh baratukanye nange naragikurikenye. Eh waragikurikiye. Baratukanye. Ibyo ntabwo bintangazanye. Bakwisinjije ngo ntiwize gubundi wize hehe ibintu byinshi cyane. Ninde yambitse rutagengwa kuba bishop ninde? Bale mwambitse bishope he wayaburiya abayobora wenda bazamubaze wenda bari abasaba bamubaze yego ndavuga nise ubwo aba bantu ubwo kare byo bigaga kare injiji umuntu ushaka gusubiza undi nuko atangira avuga usebaje kumusubiza cyangwa baje gusa nkaho basebanya no gusebanya no gutukana ariko bakasoma muri Qur'an ngo abantu bavuze ngo bakerekana ko atari ukuri ariko nkurikiye numva ahubwo barashaka kugaragaza abari bo kugira ngo abayoboke babo babaveho. Kinavuze ni niba abo bantu b'abasilamu bari mahanga bakurikirana icano ari abanyabwenge. Bagakwiye kuba iki kiganiro gise kibereka ko ibyo wavuze ari ukuri. Kuko nta kintu wakunyomojeho ahubwo baratukanaga bagasubirana bya bindi wasomye wavuze bakabisoma kumva ntacyo bafite cyo kubisobanuraho. Ndagira ngo bakurikire iki kiganiro cye. Dusubire mu mirongo yose rutagengwa yagiye abasomera. Hanyuma rega biranoroshye gufata Qur'ani kuri app kuba fite telefone za smart ukajya muri Play Store ukandika Qur'an Kinyarwanda ugaredownloadinga ibi bishop uwita bishop ari kuvuga namwe mukabyisomera kuki bavunyikira amazi kuki umuntu adakabeshya mukene na mwanya bafite yo ku verifya bintu nico kibazo bamaze kubafata ni nama koko ni nama hari ahantu yavuze nam ngo gore yamubwiye kuri yabonekerwa Muhammad amubwiye ati je mfite ubwo gukora abadayimoni banyinishije ari amashitani yanyinishije ngo ramubwiye ati reka da ntabwo satani yatinyuka umuntu nkawe ufite imico myiza ubyifasha abantu utwara imizigo yabo ukabazana amafaranga yayo satani ntabwo yagutinyuka kubera imico yawe ubugira genda abona wamaze kuba intumwa ati byarangiye ndavuga ariko ibyo Muhammad yavuze ati je mfite ubwo ko ari amashitani yanyinishije na Qur'an haraho ibivuga ko ubutumwa afite yabuhawe n'umwanzi wa Jiburiri mu gitabo cya Qur'an igice cya kabiri ku murongo wa 97 tuba tumaze kuhasoma intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam azaba cyangwa ari intumwa y'Imana yari mupadiri n'umupadiri yaramubonye afite ibimenyetso yitwaga Jarjis voilà akababwira musubize uyu mwana bataza kumukorera nabi kubera uyu mwana azabe numa y'Imana uwo ni umwisilamu uwo ni agakoni ni Khadija yari yamaze no kubona ibimenyetso n'ibimenyetso biragaragara akavuga mu musubize vuba bataza kumukorera nabi aracyari umwana mutoya umukristo padiri niwe wabonye icyo gihe yararongoye Khadija atenwa hanyuma ahita rero nagira ngo uwo ugira icyo bivugaho kuko urumva bakwisinjije bakwita iki ariko nyuma yaho baza gushyiramo akandi kantu numvise kankozeho ndavugana aba bantu wa mugani koko bashoko ari abagome baravuga ngo wowe ngo ukurikije igihugu cyacu cy'u Rwanda aho kigeze ngo ntabye intambara n'ibiki ngo uri umuntu ushaka guteza intambara usopanya amadini gutuma hangana bitavana aka kantu gutese ndabizi izina y'isimbizi ngo urashaka guhanganisha amadini abo se kuyasomaga igitabo cyabo kandi ibyo yavuze ko byanditsemo ni gute bavuze ngo ashaka gusopanya amadini agomba kumenya cyambere ko ni abanyarwanda na mpamvu y'ukuzana ingengabitekerezo y'ukugonganisha abanyarwanda nibyo ari kwangisha abantu iyo bayita ideoloji kwangisha abantu abandi buriya rero muri za centrafrique
Sinzire ikintu wabanza kubasubiza mbere uko tujya muri topic yacu. Icya mbere nange nabyumvise, naje kukibona nange ndabikurikirana ndabyumva bavuga ko ntize, bavuga yuko ndinjiji. Ndetse umwana avuga amagambo y'ubuswa cyane. Uri witwa Suleiman Kamana aravuga ngo nguriya ngo yabaye bishop ryari. Ngo twaduhura nawe hano mu biterane. Ese icya mbere bantumiraga mu biterane batumunyinjiji. Twakoranye ibiganiro byinshi muri stade Nyamirambo, hari akwa Gaddafi, Tapiruje no ku mashuri y'abari hari Nyamirambo Kimisagara. Twahuye kenshi. Nigeze kwicara mbara ibihe twahuye nabariye n'abandi benshi. Nsanga byibiri byo nabashije kwibuka. Ni biterane nka 16. Twagiye kumara kuri radio Amazing Grace na Radio 10 twamaze imyaka 6. Ese icyo gihe cyose abaga batumiye umuntu w'injiji ngo naze baganire, use kuki batumira injiji? Uriya rero sinzi wenda yababajwe nuko ikiganiro cyavuze ukuri kuri kujya hanze, ntago bashaka ko nuko kwa kumenyekana babigira ubwiru. Ibyo nyango yo cyamubabaje, ariko hari gihe amagambo yavuze ngo cyambere ngo uriya ngo yabaye bisho bavuye ko tuzi ari pasiteri. Ngo cyambere ngo hari gradiene ya teoloji, ngo hari ngo primaire ya teoloji, secondaire ngo hari secondaire ngo hari kaminuza byose nabyo. Ayo mashuri ko nawe uri umukristo harawo arewe muri isi harawo arewe yabona. Oya ntayo kabisa. Ariko rero tutagiye no mu bintu byinshi, ntabwo nshaka kuvuga kubye yaratukanye avuga nabe kuko ariko abishaka nyine. Bijya biterwa nuko umuntu arerwa, biterwa naho yarerewe n'ibyo ashaka kugeraho. Ariko uretse amashuri abanza n'ayisumbuye, tujye mu ya Bibiliya. Nge nize Bibiliya imyaka 3 mu mujyi wa Mwanza, Tanzania, kuva muri 90 kugeza 93. Nize missiology, amasomo y'umisiyoneri muri Afurika y'Epfo imyaka 2 guhera muri 2000. Natwaye lisansi ya teoloji mu gihugu cya Uganda kuva 2007 kugeza 2012. Na graduation twari kuzi tariki 7 z'ukwa 7 2012. Iby'umweru 2000 bishize itariki enye z'uku kwezi ubwo navuye gufata masters yanjye mu Bugande. Kuko twari twarize corona iba tutarambara. Ejo bundi ku itariki enye nuko twakoze graduation, niyo ndikuye kwerekana amafoto. Nuko tutarushanwa nabo, nshatse n'amadiplome naza hano nkahereka abanyumva. Ibyo rero icyo narabona ni doctorate. Ntabwo ndayibona. Class zatangira 23 z'ukwa mbere. Imana nimfasha nanjye nzajyayo mbe na dokiteri noneho. Ibyo rero yavugaga ngo hari gradiene ya Bibiliya, hari primaire, hari secondaire. Ntaho biba biri ahubwo bageze kuri doktora baravuze ngo dogiteri niwe wenyine wemere kuba bishop. Ibyo se ahubwo byanditse ubu se bishop ahubwo se azi icyo bishop bisobanuye? Bishop bisobanuye overseer, uhagarariye abandi ba pasiteri. Nini izina risanzwe ni overseer? Ni izina risanzwe ni overseer. Ukuriye idini nkukuriya nkukuriye tuvuge nka DPR ni bishop wa ADEPR. Ukuriye vivante ni bishop wa vivante. Ukuriye itorero runaka ni bishop w'iryo torero. Bishop ntago ari garade ryo kwiga. Bishop ahubwo ni umurimo akora. Ahubwo yambaza ati kuvuga ngo ni bishop akuriye itorero ri nge nkuriye Harvest International Pentecostal Church mu Rwanda, mfite n'andi mashami makeya mu gihugu cya Congo makeya agitangira. Ibyo rero kuvuga ngo bishop ngo agomba kubageza ntaho byanditse, azarekana aho byanditse kwa no gusebanya no gutukana. Nabonaga afite n'umujinya mwinshi nkaho aryo namutwaye. Ariko ikibazo cyambabaje nuko ngiyewe naba harimo abona sabye ngo nzabahuze barabyanga. Ahubwo none nyuma baza kuvuga ngo barambiye ngo bahuze n'uwitwa Ali Yusufu. Yagiye atambutse wa undi nagiye nkubwira ko nzabahuze ahubwo mukaganira. Yesu yiyeretse akava muri Islam yari imamu. Baravuga ngo bansabye ngo kubahuza ngo sinabyemera. Ngo none ngo Yusufu ngahubwo ngo yohereje ngo niba ari mukuru we nguwe ngo uri mukuru wa Yusufu se mukuru we urubyo neza nibyo murumuna wanjye yize ngo ni mukuru we ngo niba uri ari mukuru we ngo niba ari intumwa ye ngo niwe ngo waje guhangana natwe. Naje mu kimo cyari ngo ari Yusufu nyine ngo aho kugira ngo aze ngo yarabatinye ngahubwo ngo yohereza ngo mukuru we nyine mu buryo bwo kugu niwe gushaka ku ari Yusufu rero ahubwo sinamuzi. Niryo zina ubwo niwe urimbwiye sinamuzi. Ibyo rero kuvuga ngo naje mu izina rye ntanamuzi ndizera ko n'abatanzi nawe ntabwo akuzi. Abari abantu baratuzi kuvuga ngo baradutumiye baranabitinya. Twabanye imyaka kuva 2004 duhangana kuri 2014. Ariko guhangana kwiza nyine kungana ibitekerezo debate tujya muri debate 2014 kuva 2004. Ibyo rero baranzi bihagije ahubwo yavuga ngo
ngo ndi injiji ahubwo niwe bagutinya niya bango ndi injiji biransaza cyane ntago bigize bantumira nti barantumira hashize imyaka myinshi tudaherutse kugirana ibiganiro ibyo avuga rero ngo bazantumira cyangwa ngo ndi injiji yewe nzongera ngerageze mbatubwire nti mugiye ndashaka kuzabahuza nawe dukorana ikiganiro ariko bagiye babyanga kuko nabivuze mbonane antitwatsi ku rwego rukomeye wavuga ngo iyo injiji sinahura nayo ngiye ntago barabitinya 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 baratuzi baratuzi na grupe yacu barayizi y'abantu bize bibiliya na Korani barayizi tu grupe yarimo jewe yarimo Peter Musisi yarimo Abubakari wahoze ari muri barakizwa yakijwa ari Bujumbura harimo twa ariwe Gadi irimo Zura bose nabaze abasiramu bakijijwe abo re ntabwo abatumira barabatinya barabatinya cyane ubushaka komeza kwifata ntabwo rero kugaje gabagenda gashaka umuntu utagize ibyazi batingwino tuganire akaza n'abashaka kugira kuri TV ngo abone garagare akaza akavuga nibyo atanazi bati ntabwo rero ko mu burikisto nta kintu kirimo ariko bafasha umuntu winjije utagize cyazi ahubwo ibyo bavuga ngo abantu n'abantu binjije abo hugo nibo batumira abantu bameze gutyo batagize icyo baza kugira ngo baze batsindirwe imbere yabo berekane ko muri bibiliya nta kintu kibaho cyangwa ko mu burikisto nta kintu kibaho suko abahanga batabazi baratuzi ariko ntabwo waduhamagara ago wa hamaga barabitinya barabitinya nabibonye ariko nzakomeza kugoragoza ndebe aho ari wenda zemera ariko ntiyakwemera naratwaho twahuye kenshi ntago yafa kwemera hanyuma ni iki wababwira kuri ibyo ngibyo bavuze ibyo na igihe cyo navuga rero rwose je ntago ndi kuri urwo rwego rwo gutukana bujya gutukana hari abantu bari kuri urwo rwego rwo gutukana kera twajya tuvuga ngo abashumba bihere ni bo batukana ntago neza uko abantu bavuga ko bazi imana nabo batukana nge sinatukana nkabo ahubwo ibyo navuze bakumva si byo bari kubinyomoza iyo umuntu ashaka kubinyomoza avuga ati yavuze gutya ariko siko bimeze reba hanaha handitse gutya siko bimeze iyo dukana n'umbuswa ntiyizeze wewe reba ibyo navuze ubinyomoze werekana ukuntu ibyo navuze atari byo niba nabisobanuye nabi vuga none uko bisobanurwa neza ariko gutukana no kwandagazanya iyo ni imico itari y'abantu si n'iy'i Rwanda ikindi bavuze ngo ndashaka ngo ndashaka gutenya ngo abanyamadini mbateranya mu gute niba mvuze ko icyo bibiliya ivuga nkavuga icyo Korani ivuga ubwo se nabateranyije gute hari icyo baba bashaka kumvikanisha ubu icyo bashatse kugishyira ku rwego rwa politike hari umuntu w'umupasiteri ushaka guteranya abanyamadini kuncomeka nyine abantu bumve ko ndi mubi ndabiza amayeri yabo si ubwa mbere urumva nibya watubwira uvuga ibibazo byabo bafite n'intambara muri Korani bemeza kuba barwanya uwo muntu uwo ari we wese ushaka kwinjira idini yabo cyane ariko gusa njyewe icyambabaje ni ukuntu na bwa mbere akikibona ikiganiro yanyandikiye ndamubwira nti ese urinda wenda kuba wasakuza waretse nkazaguhuza na Bishop yego noneho ukamunyomoza ibyo yavuze yego icyanangaje no kureho wagiye kuri cano yabo bakajya kuburana ibintu wowe udahari ngo barakunyomoza kandi nashatse kubahuza ngo bakunyomoze muri kumwe unyomoza umuntu adahari gute nyine nanjye ibwo ni cyanangaje navuze biragaga ko bagutinya kuko navuze se namusabye ngo mbahuze yego noneho munyomoze bari kumwe arabyanga noneho gahisemo kumunyomoza ari wenyine atari kumwe n'uwanyomoza nase unyomoza umuntu adahari gute urumva twaya duhura kenshi kuduhura kenshi kwanza uriya wundi ufite iriya cano sinamubonaga no muri debate kamana yajyaga azamo bitari cyane ahubwo hari uwitwa Musa Sefu yajyaga aza hari uwitwa Musa Sindayigaya abo ni abantu b'abamenyi twajya tuganira cyane cyane Sindayigaya ni umumenyi ubona yize ufite ikinyabupfura rwose wiyubashye abo twajyaga tuganira cyane ariko bariya batukana rwose nta mico tugira gutukana mu gikirisito si n'umuco w'abantu b'imana si n'umuco w'abanyarwanda kandi twigarukire noneho ku nsanganyamatsiko yacu uyu munsi insanganyamatsiko yacu uyu munsi turayibutsa abantu kugaragaza ibinyoma bya Korani kuri bibiliya mu yandi magambo ngo Korani hari ibinyoma byinshi yagiye ibeshyera bibiliya ikagaragaza ko biri icyo kintu yakivuze ariko ntacyo yavuze ubu rero uyu munsi nibyo tugiye kuganiraho kugira ngo Bishop adufashe turebe ibintu Korani abasilamu birirwa bigisha abasilamu bagenzi baba babeshya ngo bibiliya ngo yarabingira byemera bakaba byanditse muri Korani
naje gusanga ari mu buryo bubiri hari uko gushaka guhera nabo bafite ngo batazahinduka abakristo hano gushaka gufata abara abakristo bakabazana kariho bajya n'abapagani bakariho bajya gukirizwa kandi nta gakiza kari reka duhe kaze bishop kugira ngo hanyuma adufashe twinjire mu nsanganyamatsiko yacu uyu munsi Korani hari ibintu byinshi igenda ivuga ngo biba muri bibiliya kandi bitabamo icyambere haraho Korani ivuga mu gice cya 31:36 ngo Yesu yahanuye ko Muhammad azaza ubwo ni Korani bivuga Korani 31:36 akavuga ngo zirikana ubwo Isa mwene Mariam yavugaga ati yemwe bana ba Israeli mu byukuri je ndi intumwa ya Allah kuri mwe nemeza ibiri imbere yanjye byo muri Tawurati nanatanga inkuru nziza y'intumwa izaza nyuma yanjye izina ryayo ni Ahmad abazaniye ibitangaza baravuze bati uyu ni uburozi bugaragara urumva icyambere Yesu ntawe yigeze ahanura Muhammad na hamwe noneho niri zina bavuze Ahmad sinaryo Muhammad ngo na Ahmad ngo na Ahmad kwize ni babigeze kuzana turi mu biganire haranyamirambo bavuga ngo Yesu ngaramuha ati byereka nawe yamuhanuye ngo yavuze ko hari undi uzaza mwuka wera muri byiza ko ngenda nguwongwaze tabaga rero ababize abatabize bishwa no kutabimenya Yesu ravuze ngo ni munkunda muzitondera amategeko yanjye nzabohereza undi mufasha uzabana namwe iteka ryose ariwe mwuka wera ngo mwuka wera ahandi havuze mwuka ukuri naza abisi ntibazamubona ariko mwebwe muzamubona kukaba muri mwe gisoho kivuga neza kwakuwa atakuwa ndani yenu muri mwe imbere aho ni Yohana 14:15-18 bakoresha umurongo bavuga rero bemeza ko aho ariho Yesu yahanuye ko Muhammad ngo azaza ukavuga ati se Muhammad ubwo yazaga abisi ntabwo bamubonye ntiyafite abasangira ngendo be ntiyigishije ntiyarwanye intambara ubuzima bwe ntibuzwi ntiyacuruje ntibizwi none se ko bibiliya ivuga ngo nazuwo abisi ntibazamubona Muhammad aje ntabwo bamubonye ikindi uwo mwuka wera naza azaba muri mwe imbere none se Muhammad yabaye mu bantu cyangwa yabanye n'abantu yabanye n'abantu bakabura ibyo basubiza ngo amati nibyo bati batoya bati rwose naho Yesu yavugaga Muhammad nibeshyera Yesu ikibazo ko tubonye Ahmad kuki na Ahmad kuki bavuga ngo ni Muhammad Yesu yari yavuze yageze bashakana ariko kose kajya gusana kandi ngashaka kuvuga kugira ngo utabizi cyangwa utabyumva neza yumve ko ari we yashatse kuvuga ariko ntanu na hamwe Yesu yigeze avuga ko Muhammad azaza ndetse bakafata n'undi murongo wo mu gutegeka kwa 12:15 aho Mose yabwiye abantu akavuga ngo na Mose ngo aramuhanuye ngo azaza indi ntumwa imeze nkanjye uwo muzamwumvire hariya ngo kandi muri mwebwe mwene wanyu icyambere Muhammad ntavuka mu Bayuda Yesu niwe wavutse mu Bayuda aho nibwo naho Yesu yahanuraga Muhammad nako Musa yahanuraga Mose yahanuraga ko Yesu azaza ahanura ibya Yesu avuga n'ibintu byishimye indimenyetso byinshi ariko ahanura ku bya Yesu bakahaja kuhitirira bashakisha impamvu muri Bibiliya ko Yesu yakwerekana ko nawe yahanuwe ariko rero hari icyambere icyambere Muhammad ntabwo ari umuyuda Muhammad ni umwarabu wo muri Arabia Saudite wo mu bwoko bw'abakureshi ise na nyina barazwi kuvuga rero ngo ni uwo mu bayuda bene wabo umuhanuzi Musa yavugaga icyo ntanaho binahuriye aha icya kabiri Korani ibeshyera Bibiliya avuga ngo ngo Yesu yatumwe ku Bisirayeli gusa ngo niba atumweho bonyine bagasoma wa murongo bagenda bifashije uturongo burya iyo utazi Bibiliya usobanura ijambo bitari muri context yaryo urumva mu gusobanura Bibiliya hari amasomo asobanura Bibiliya cyane cyane nka ririya hermeneutics ukamenya ngo iri jambo ryavuzwe nandi ryavuzwe ryari ryabwirwaga bandi yari babwiye kubera iki ese iryo jambo baryakiriye gute ese iryo jambo icyo gihe ryakoreshwaga gute ese muri iki gihe rikoreshwa gute ese nubwo gukoreshwa gute rikwiriye gukora gute iyo niyo Bible interpretation hermeneutically ntabwo afata agace k'umurongo gusa ngo ugende ukagire Bibiliya yose
hariya koko Yesu yavuze ko avuga ku Isiraeli ko yaje gukiza intama zazimeza z'Isiraeli. Ahandi bibiri kavuga ngo koko Imana yakunze abari mwisi cyane, yatanze umwana wayo w'ikirenge kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo azahabwa ubugingo buhoraho. Niho ukibaza se bavuga ngo yaje ku Isiraeli gusa, none isi yose ni Isiraeli? Imana yakunze isi itanga umwana wayo, yakunze isi, ntabwo avuze ngo yakunze Isiraeli, yakunze isi itanga umwana wayo yango umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho. Nta kuntu rero bavuga ngo isi ni Isiraeli. Oya, Isiraeli ni igihugu kimwe kiri mu isi, mu bihugu bigize isi nyangije 90 n'abingahe, ni kimwe muri ibyo. Ariko ntabwo Bibiliya yavuze ngo Imana yakunze Isiraeli atanga umwana wayo w'ikinege, yakunze isi. Kuvuga ngo yaje ku Isiraeli kuko nukubeshya, ahubwo nibo yavutsemo mu buryo bw'umubiri, niho yabaye, niho yakoreye kenshi. Arangije amaze guturenga abigishwa be ati ngaho ni mugende muvuga ubutumwa kuva i Yerusalemu, i Yudaya yose, i Samaria, mugere ku mpera y'isi. Niyo si mpera y'isi yabatumaga, ni muri Isiraeli, nako ni muri Isiraeli honyine. Niyo si isi yose ahirangira, ni muri Isiraeli. Umva umuntu uvuga ikintu nk'icyo bigaragaza ubumenyi bwe aho bugarukira. Ikindi ubwo icyo ni ikinyoma, n'ubundi kuraho ni ikinyoma, ni ikinyoma. Ikindi cya kindi ngo biriya yarahinduwe. Iyo dufite ibyo nibyo twagiye tuganira mu biganiro ngo iyo dufite si umwimerere, ngo niyo mpamvu handitswe gutegeka kwa kabiri, kuko gutegeka kwa mbere kutagihari. Ibi nibyo bajya barisha ngo Bibiliya yarahinduwe. Niyo mpamvu handitswe gutegeka kwa kabiri, kuko gutegeka kwa mbere kutakiriho. Eh, bona uko babivuga. Abazi impamvu kirahitamo cyitwa gutegeka kwa kabiri. Ibyo byose niba atari ukwirengagiza, harimo n'ubuswa kutamenya impamvu yabyo. Kuko muri Qur'ani, Qur'ani mu murongo ndumva nta wibuka neza, ariko ni debate bajyaga bazana turi mu biganiro. Ukibaza se Bibiliya ntabwo yigeze ihindurwa uko yari imeze kuva cyane niko imeze, ahubwo yabaye translated mu ndimi zitandukanye, yahinduwe mu ndimi zitandukanye. Nkuko na Korowani, nanjye mfite igiswahili, mfite icyongereza, mfite n'ikinyarwanda, nanjye mfite enye z'igiswahili ebyiri, ikinyarwanda n'icyongereza. Ariko ntabwo navuga Korowani ngo yarahinduwe kuko mfite iziri mu ndimi nyinshi. Ubundi Bibiliya y'umwimerere yanditswe mu Giheburayo, isezerano rya kera, n'agace gato ka Daniyeli muri Aramayike, n'isezerano rishya mu Kigiriki. Izo ndimi ntabwo tuzizi. Kugira ngo rero natwe tubashe gusoma Bibiliya tuyisobanukirwe, byabaye nk'uko bihindurwa mu ndimi twumva. Bahindura mu Cyongereza, bahindura mu Giswahili, bahindura mu Kinyarwanda, mu ndimi zo ku isi yose, kugira ngo natwe tuyumve. Si uguhindurwa, ni ugusemurwa. Ibyo rero kuvuga ngo yarahinduwe. Nanone kandi iyo bavuga ngo niyo mpamvu handitse gutegeka kwa kabiri, gutegeka kwa mbere ni ukuhe? Igitabo cyo kuva nicyo kirimo amategeko yatanzwe. Noneho Mose yongera kuyabibutsa agiye gupfa, kuko Imana yambwiye ngo ntabwo ari bwinjire i Kanani, abasubiramo ya mategeko ya Kimowabu. Mu kibaya Kimowabu abasubiramo ya mategeko yose uko yababwiye, bayandikira igitabo cyayo gutegeka kwa kabiri. Ariko ntabwo yavuze ngo gutegeka kwa mbere ni kuriho, gutegeka kwa mbere n'ubundi ni igitabo cyo kuva, ni igitabo cyo kuva amategeko ya mbere, amategeko ya mbere. Ariko bagerageza kubitwistinga berekane ko mbega gutegeka kwa kambere kwavuye bitewe n'uko Bibiliya yahinduwe. Uko Bibiliya yahinduwe, ahubwo ugiye kureba rero Korani niyo yahinduwe. Reka tubasome, ni nayo yemera no guhindurwa. Nsubiye inyuma gatoya, icya mbere Bibiliya ntabwo yemera no guhindurwa. Bibiliya iravuga ngo iki gitabo ntihazagire icyo umuntu yongeraho na kimwe, ntuzi icyo wongeraho, ntuzagire n'icyo ukuraho uramenye. Ahubwo Korowani yo ikavuga ngo imirongo imwe itasobanutse neza mwashyiraho indi mwiza. Mu gice cya kabiri cya Korowani, umurongo w'ijana na gatandatu, reka dusome kabiri igice cya kabiri, umurongo w'ijana na gatandatu, wumve uko havuga. Uvuga ibyabo bashaka kubitwerera Bibiliya kandi atari byo, bitwerera Bibiliya ibitari byo, ahubwo bavuga ibyabo. Kabiri bibiri mu murongo wa kabiri na gatandatu, uyu surati Bakara umurongo w'ijana na gatandatu aravuga ngo na aya yoyote tunayo ifuta umurongo wari wose dusibye au kuisahauriza cyangwa gutuma wibagirana abantu bawibuke, tunareta iriyo bora kuriko hiyo au iriyo mfano wake. Umurongo wose muri Korowani
dusibye wone aravuga cyangwa dutumye abantu bibagirwa tuza n'undi meze nkawo cyangwa tukaza n'undi w'urutubwiza ngaho hamugiye kwamba Mwenyezi Mungu anawo uwezo juu ya kila kitu ni muzu kw'Imana ifite ubushobozi ku bintu byose shatse yabihindagura uvuga ngo Qur'ani yo yemeye guhindura imirongo bakayivanamo agakiramo imyizi rutayaye rutayaye indi Ibirayo ntibishoboka. Rekareka ntabwo yanditswe ntabwo wabihindura ngo bikundi. None Qur'an iratubeshyera ikabeshyera Bibiliya ngo Bibiliya biremewe ko. Noneho umva numurongo 10 n'igice cy'16 umurongo w'101. Nahasura mama amajya gusa nayo. 16:101. Na tunapoibadili aya kwa aya. Iyo duhinduye umurongo wa Qur'an twausimbuza uwundi. Na hali ya kwa Mwenyezi Mungu anajua anayoyateremusha. Imana yo ibizi by'imanurira abantu bayo. Wanasema wewe ni mzushi ngo abantu baravuga ngo ariko wewe uzanye ibintu by'inzaduka. Bari wengi katika wao hawajui ngo ariko amwe muri bo ntibabizi. Wanajisemea wanayosikiriza kwa wakubwa wao tu ngo bavuga ibyo bumva bumva na abayobozi bao cyangwa bakuru babo. Iyo duhindiye umurongo tukagurana uwundi. Numva arimo kuguranura. Ngo baravuga ngo uyu muntu azanye ibintu by'inzaduka. None se kumbe habaga yo kugurana abana tuse ijambo ry'Imana yaguranwa ni gute aguranije ijambo ry'Imana nanyine ibyo uvuga Imana iribeshya ku buryo yakwandikisha ibintu kwa bati mu bisibe mwandika ibyiza byose eh hari gihe harabona TV ariko washyamye ibiruta biri urumva urumva rero hano hantu ntago biraya ihindurwa na rimwe ntiyanahindurwa ahubwo Qur'an yemera guhindurwa aha indi ngingo yindi sinari cyo bambaza kuri ibyo no kuvuga ngo aho ngaho icyo twavugaga no kuvuga ngo Qur'an yaba ari ikinyoma yagize mu kuvuga yuko Bibiliya yahindu gutegeka kwa mbere kwavuyeho hagashyirwaho kwa kabiri bitewe nuko bira yahindu yego ni ikinyoma ni ikinyoma ni ikinyoma none z'ubundi ho ni bashatse no kuvuga nibyo gutegeka kwa kabiri gitabo kimwe nicyo gize Bibiliya yose ikibazo ntabwo ari cyo gito bifite bitatu 36 iki gitabo kimwe niyo cyageze byasugo birango yarahinduwe nubwo atari nabyo sibyo ahubwo Mose yabibutsaga amategeko yababwiye mu cyo gitabo cyo kuva yose ayabibutsa agiye kuva ku isi Imana yaramubwiye ngo ntabwo uzambuka ngo ujye hariya Yorodani yari amanje na hamwe reka dore ni cyayo gundi kiriya mwereka hariya hitwa gutya rani Heburoni hariya twigira igari hariya hitwa hehe ariko ntabwo uzajyayo nibwo atangira kwibutsa amategeko yose ariko kwiswe gutegeka kwa kabiri indi ngingo Qur'an iravuga ngo Noa yari afite umwana umwe kandi uwo mwana yazize umwuzure biri muri Qur'an 11 umurongo wa 42 kugeza 43 Noa yari afite umwana umwe uwo mwana wazira umwuzure kandi Bibiliya si kwivuga araho bihuriye si byo Bibiliya ivuga ko Noa yari afite abana batatu Shemu Hamu na Yafet ariyo baje kororoka bakwisi na none nyuma y'umwuzuri kuvuga rero ngo yagiraga umwana umwe ntabwo ari byo ntabwo ari byo kuvuga iki ni ikinyoma cya Qur'an ibeshyera Bibiliya aguze koko none se ahubwo ikibazo cyaho kiba naha ni gute urebye igihe cya Noa nko mu myaka 2400 n'imbere ya Yesu n'igihe cya Muhammad waje mu myaka hafi 300 mbere ya Yesu harimo imyaka hafi 3000 hari imyaka hafi 3000 Muhammad yaje ikintu cyabaye mu myaka 3000 tarabaho uza gutuye umunsi ukaza kukinyomoza cyabaye udahari nta nabari bari icyo gihe wowe uje gutuye umunsi ngo uze kukinyomoza ngo yari afite abana umwana umwe oya baranarengera bavuga ngo kandi umwana we yarimbuwe n'umwuzuri yarimbuwe n'umwuzuri kandi Bibiliya ivuga ko abo bana batatu na Noa bose bino bari bose bari mu nkuge inkuge yarimo abantu umunani yarimo Noa n'umugore we irimo abahungu ba Noa batatu Shemu Hamu na Yafeti n'abagore babo aribo bakazana ba Noa bose nibo bakize umwuzuri ubwo bonyine ariko Qur'an toya yari umwe ubwo yazuze n'umwuzuri ariko se yefite ikibazo n'iryo jambo ni Muhammad wararyanditse oya watweretse ko Muhammad atandikaga Muhammad yarahishurirwaga ubwo ni Imana yabimuhaye birandikwa eh niko byitwa ni ara wabimuhaye nako ara nuko yemubwiye ara niko yemubwiye ubwo kibaza se ara yari yibagiwe no umukozi wa uwe yari yibagiye abana be ari wo bakija umwuzure ni wobwe ngo bazi nkuge bagira gute urumva wenda kubakurikirana wenda tubahaye n'umurongo wa Bibiliya byaba byiza kugira ngo
byabigeza kugira ngo barakurikire banandika wenda ubujyana n'abantu bakunda kwiga bandika. Noa yarafite abana batatu. Bene Noa ni mu gitabo cya Bibiliya itangiriro gice cya 9 ku murongo wa 18. Bene Noa basohotse mu mugi ni Shemu na Hamu na Yafeti. Ni Shemu na Hamu na Yafeti. Korana to yari umwe kandi yazize umwuzuri. Cyo ni kinyo. Kana no baravuga ko nawe batatu bose basohotse mu mugi. Imwuzuri urangiye. Kubera iki baba barashyizemo nk'iyo nkuru no kugira ngo bazakurura abantu bave muri Bibiliya bajye muri Korani. Ari no kwereka abantu ko ku Bibiliya ibyo uvuga atari byo. Ubwo kwibaza se gyewe ubu umuntu yambwiye amakuru ya Rwabugiri nkavuga ngo urabeshye ntarimari utaruwarutaze ati Rwabugiri araje arara hano hepfo yamaze icyumweru yateye igice cy'intambara hana arahanesha azana iminyago nkavuga ngo ya ntabwo ari byo sinarimari nari narabaho arandusha imyaka ijana na mirongo none ubwo yapfuye kuva apfuye imyaka ijana na mirongo irarenze nge nkazi uyu munsi ariko ngo ntabwo ari byo ntabwo byose narimpari namubonye uburengere yaho ngaho nuko nukurengera aha indi ngingo wenda navugaho kindi kinyoma cya kindi kinyoma cya Korani ngo ise wa Abraham yitwaga Azari. Korani igice cya gatandatu umurongo wa 74 yitwaga Azari. Azari ngo Bibiliya ni kwivuga kandi na Abraham tuze muri Bibiliya tujye ngo Abraham wundi none bakavuga ko Bibiliya ari kwivuga se eh ibyo eh umvira kweri noneho umva noneho ise wa Abraham urebye mu gitabo cy'itangiriro igice cya 11 umurongo wa 31 none se banashyizemo ibice n'umurongo muri iyo Korani yabo nayo ifite ibice n'imirongo ndavuga aho iryo jambo ryavuzwe ko se Aburahamu yitwaga Azari bahise bagaragaza imirongo yo muri Bibiliya oya bagaragaza yo muri Bibiliya bavuga bati se Aburahamu ni kanaka ntabwo bashyiramo ahantu babishakira oya oya aha hano reka none mbaho umurongo abanteze amatwi hano havuga yuko 11 itangiye 11:31 yarajyana na Aburahamu umwana we ngwise wa Aburahamu yitwaga Tera ariko hano bati ni Azari ntabwo ari Tera bamuhase wundi Aburahamu igihe yabereyeho urebye mu history ya Bibiliya byibura ni mu 1960 gutyo hafi 2000 mbere y'ivuka rya Yesu imyaka 1000 irarangiye none umuntu wavutse muri 570 atari katisha Aburahamu ntabwo yaruho ntabwo ari usoro uruhu uramuzi wowe ubwo ibi nicyo kwatari we niba ruhari noru uravuga uravuga umuntu wabaye imyaka 2600 uti ntabwo ari we ntabwo ari we ubibwiwe nande abari bari igihe cye bose barapfuye ntabakiri imyaka 2000 irashize uraje uyu munsi atari ko gihe mbonye ibyo neretswe ntabwo ari we guti sibyo guti ubuvuga ngo ni ikinyoma ni ikinyoma cyambaye ubusa ikindi ngo farawo yategetse Hamani kubaka umunara ibyo biri muri Korani 28 ngira ngo abaza farawo yategetse Hamani reba igihe cya farawo urebe n'igihe cya Hamani Hamani igeje mu gihe cya Esiteri muri 500 n'ibindi mbere ya Yesu n'igihe umunara wubakiwe mbere ahubwo se farawo ye akabaho we reza umunara w'i Babeli igihe wubakiye Egiputa yari yakavugwa Egiputa mu isezerano rya shako yari iriho wenda Egiputa ariko wenda igihe cya farawo igihe cya farawo cy'umunara ntabwo Egiputa umunara wubatswe uyu mwuzuri urangiye na Aburahamu atarabaho reba umunara wubatswe mbere ya Aburahamu atarabaho ariko farawo ategeka Hamani wabayeho imyaka 500 n'ibindi mbere ya Yesu amutegeka kuwubaka icyo nacyo ni ikinyoma giteye ubwoba kubishyira Bibiliya giteye ubwoba giteye ubwoba ikindi ngo Mariya nyina wa Yesu yari mushiki wa Mose Korani 19:28 Mariya wabyaye Yesu. Uyu ni muri Surat Mariam, iyi sura ni Mariam. Mushiki wa Mose. Mushiki wa Mose. Mose igihe yabereyeho n'igihe Mariam. Igihe Mose yapfiriye, yavuye ku isi byibura mu 1400 mbere ya Yesu. Uze mu isezerano rishya Mariya ariho
aye ibyo byose Maria imyaka yose yimora muri Bibiliya ariko byibura niba Yesu ravutse muri 4 BC Maria tuvuge wenda ko yavutse nko muri 20 tuvuge na 5 BC reba rero umuntu wo mu 1400 abamushi abamusaza uwavutse muri 20 bavukana ni narumwe ariko giye afite ikibazo aho ngaho ubundi kubera iki nk'ibyo bintu babagiye bishyirwa muri Korowani ni iyi nyungu bafite kubajijisha kuko barashaka gufata ibyo muri Bibiliya bakabyandika muri Korowani kandi nta hantu bihuriye n'icyo biri iyo basomye umuntu utabizi avuga ati eh bati nibyanyu byo muri Bibiliya muri Korowani bati ntabwo rebe bati na Mariya arimo bati na Aburahamu arimo bati dore na Mose dore na Noa haturaje he wakwigomira ntabwo reba teka d'Imana ni imwe ga dusenga ubuse ntabwo rako nibyanyu biri mu yacu Bibiliya yose iri muri Korowani urumva ubwo ni nibya biri mu ifoto nk'iya wa mu muntu waraguriraga abantu bo mudugudu witwatira wabonye Pahuro yirirwa yirukana abademoni mu bantu akagenda abwira ati uyu muntu arimo umwuka w'Imana eh ati mu mukurikire mu mukurikire ariko Paul aza kumenya ko afite umwuka wo kuragura acya hawa umwuka utumuvamo ukurikije ikintu yavugaga ngo mukurikire wagira ngo amufasha kuvuga ubutumwa ku buryo Paul na hava ari bubigarurira bakababe icyane akaba ati nkwabonye ko namushyigikiraga nange twatwikunga buriya turanakorana urumva rero ngiye nyabagabo bati mwabonye ko Bibiliya natwe muri Korani irimo hari ibyo usoma muri Korani ugaseka ukibaza umuntu wabyanditse uti umuntu se byibura nukopera nakopera nta nakopera kireka kizana ko cyakimeze wenda gatandukanye ho gatoya yes buryo umuhanga wo kuvuga n'ikinyoma ntavuga ibinyoma byose ushaka kuzana kuri 70 cyangwa 80 agacomekamo ka kanyuma ashaka ka 20 ku buryo abajijisha nimo bimenye kurya abajijisha none ikinyoma cyambaye ubusa umuntu wabaye 1400 ni musaza uwavutse muri tuvuge 25 mbere ya Yesu bibi tutagira aho bihuriye byose ntibibaho aha ikindi ngo Sodoma yarimbiwe ni imvura y'amabuye y'amabuye Sodoma yarimbiwe ni imvura y'amabuye cyane Imana yamanuye amabuye cyane ubwo rero ubwo baba bashaka kwerekana yuko ari i Sodoma harimbuwe n'urubura ntabwo harimbuwe n'umuriro ubwo nicyo baba bashaka kwerekana ntumva se kandi birigaragaza ko ari umuriro w'Imana umuriro n'amazuko oya ni imvura y'amabuye ariko tekereza imvura y'amabuye iri muri Sodoma igashya yibaze kweri aha na Ruth bazi kumbukeni sinzi kumuntu abisoma byose bari birebire ariko reba imvura y'amabuye igwa muri Sodoma ikarimbura Sodoma imvura y'amabuye yego kuko ari n'amabuye yanaharimbura ariko si imvura y'amabuye bibiliya bavuga ko Imana yohereje umuriro n'amazuku utwika Sodoma utwika Gomora n'indi migi yari ku ruhande Adima Sobaimu ubundi bugi bwari ku ruhande bwose burashya ariko bati ni imvura y'amabuye ariko iyo turebye mu gitabo cya Bibiliya gitabo cy'Imana gice cya 19 itangiriro umwaka 23 kugeza 26 bivuga ko ari umuriro n'amazuku byarembuye Sodoma ikindi kinyoma cyo mu Korani ibeshyira Bibiliya cyangwa ibeshyira ibyabaye muri Bibiliya ko ishaka kubikira kubivuga ukundi ngo babarozi bahanganiye na Mose imbere ya Farawo bari harinye baba basilamu baba konikoni ibyo byanditse muri Korani gice cya 7 umurongo wa 22 kugeza ku murongo wa 26 subundi kukiba nawe tekereza noneho tekereza uno muntu uhangaye na Mose Mose iyo cyari mu gihe kihe amateka avuga ko byo cyari 1440 niba atari na 4 igihe cya Mose ari muri Egiputa Isilamu itangira muri 622 nyuma y'ivuka rya Yesu umuntu wahangaye na Mose mu 1440 aza kuba umusilamu ubusilamu bwatangiye muri 622 urumva nyuma y'imyaka 2000 wa muntu abaye umusilamu ibyo bintu yani isilamu umane n'ibisekuza bya Muhammad bya bitarabaho birenga 100 ubwo si imyaka ariko urumva imyaka 2000 kuki se kuki bundi bavuga ngo yari hanye mu musilamu simbizi
Nasi ibyo biri muri Qur'an. Yimanye tubisome ngira ngo. Ubuze dasoma abantu bashaka kuvuga ati se bibamo. Aha. Ikacetse uwo murongo tusome. Yice cya karindwi cya Qur'an. Ijama 20 kugeza ijama 26. Na wachawi wakapinduriwa wanasujudu, waje kusujudu, wakasema tumemwamini Mola wa walimwengu wote, Mola wa Musa na Haruni. Akasema Haruni, "Oh, mmemwamini kabisa kabla sijakuruhusuni." Uo ala mumwemeye ntaraba hano burengaza bwo kumwemera. Hii ndio hira mlio ifanya mjini. Ninyi na Musa ili muwatoe humo wenyewe mkae ninyi. Lakini mtajua ninyi. Lakini ni nitakata mikono yenu na miguu yenu. Wewe unaona bwira babarozi. Baba aje babita nguki abacuna abakonikoni. Na kubadilisha mikono na kulia na mguu wa kushoto utakata pamoja na mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Kisha nitakuruhusuni nyote mfe msalabani. Wakasema sisi tutarudi kwa Mola wetu. Nawe hukuona haya kwetu sisi lorote ile kuwa tumeazimia aya ya Mola wetu tulipofikia Mola wetu tumiminie subira uvumilivu na utufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Ati rwose baje kwa Waislamu bari hanye baba Waislamu cyane. Isilamu ivutse ejo bundi Isilamu ishigara imyaka 2000 birenga ngo ibeho bo babasilamu icyo ahubwo uretse no kubeshyira bibiliya na ubwabo bari ibeshyi cyane. Uyu ngaza ki dini ya Isilamu rekanehute aha noneho inkuge ya Noa imwe Noa yabaje akinjiramo umwuzuru urangiye yahagaze kurutaye twitwa Judy hagari ko birivuga nagara aho ngaho bibiri bavuga ngo yagiye hagara ku musozi wa Ararat ubone Judy ni kurutare gwitwa Judy cyangwa nda bitanukane mu rurimi wenda ni wo bashaka kuvuga urutare n'uso utari ni umusozi umva ari ikintu kimwe yaragiye kurutare gwitwa Judy uziko mibonye ko Qur'an ibeshyira bibiliya cyane ku rwego rukomeye byinshi cyane bakagaruka bavuga ngo bemera Taurati ngo bemera ibiki uziko bari bidoma gusa. Twiga ngo Qur'ani bibwira kwemera Taurati, Zaburi, Injili na Furukana ryo Qur'ani. Hatatu ngo mutwereke Injili muri Qur'ani. Bakayibura. Twereke Taurati aho iri. Bakayibura. Twereke Zaburi. Kayibura. None se mubyemera gute biri hehe? Kandi ntabyo mufite. Biri hehe ko mutabifite? Nimwemere bibiri ariko ko niho biri. Hey, nimwemere bibiri. Biri muri bibiri nimubyemere. Niba Qur'ani yanyoga ngo nimwemere Taurati, Zaburi, Injili na Furukana ariyo Qur'ani. None nimwemere bibiri kuko byose muri muvuga niho biri. Yes. Aha. Areka ni gute ndaye ko utuno naturangiza ikindi ngo nago navuga byose ni byinshi. Ngo Aburahamu yatanze Ishumaeli kuba igitambo ubwo Imana yamubwiraga gutamba umwana we. Aho bavuze ko Aburahamu w'Imana yamusabye gutamba igitambo ni Ishumaeli. Ishumaeli ntabwo ariko birivuga. Aho nibyo bihure na Bibiliya rwose. Aha abyo byanditse muri Qur'an 3:79 kugeza 109. Ariko se bahamya ngo atambye Ishumaeli. Ngiye ndavuga ngo Qur'an ari ibyo binyoma yivugira ariko itahamya ko ari Bibiliya ibivuga. Ege ari byo byose bari abantu. Nge mura koko yaranzwe mu muryo wa politiki. Ishumaeli ni uvuka abarabu benshi. Isaka ni uvukaho Abayuda. Kandi igihe cyose urabareba na ingwe barahanganye. Umva rero kwemera ko Isaka ari watambwe babitagatifuje Abayuda. Tereka tuvuge Ishumaeli wo wabyaye Abarabu tuvuge ko byibura ariwe wasabwe nk'igitambo. Ariko se ko Bibiliya ivuga ngo iki? Bivuga ko yamuyo muwo mwana wawe Isaka mbere igitambo umwana wawe ukunda w'ikinege Isaka n'izindi narivuga ariko ariko Qur'ani yo ngo ni Ishumaeli ukibaza se makuru ya Ishumaeli turayaza ariko reba rege Isaka yatambiwe ku musozi wa Moriya twavuze ko Aburahamu yabaye abyura nk'umwaka nk'ibihumbi bibiri cyangwa 1996 ndumva mbere ya Kristo. Noneho uyu muntu
uvutse uvuye cya Ibrahim uri hege cya Isaka na na Ishmaela abana be nyene uyu muntu ejo bundi muri 350 atariko rero Imana atanze Ishmaela ubwo subisomye iki bibira ko yavuze ngo ni Isaka ubwo bisomye iki neba generation z'abantu batambutse bo batigeze bahinda no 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 Simana yari ibeshye ku buryo yibagirwa we yabwiye Abraham gutamba ibishyira mu gitabo cyayo kandi ubwo byo baba bivuga nk'ari ari ya ya mana yabo araye bafite iminsi mikuru yabo bayita ngo iki idiye ya duha ye batanga ibitambo bibuka igihe Abraham yatangabaga Ishmaeli kwibaza se kwibaza yamutambye ariko ategeza mutamba ho ye bacinja ubwo iminsi mikuru barayigira cyane ikomeye aha ikindi reka ngere nihuta ndabara bibaye byinshi ntaza kurambira abantu cyangwa ibintu bisimbuke mvugaho bikeya farawo ngo yarihannye mbere yo kurohama ubwo yari akurikiranye Abisirayeli ngo bagirire nabi bavaga muri Egiputa akagenda bakurikiranye wowe ngo yaje kwihana we yarihannye uri ntabwo ubongiyeho ngo yabaye n'umusilamu oya jimusa muri ago bivuze byo ubwo kibaza se ngo burya yahise yihana yarihannye ko nta hantu bibiri bivuga nta habaho ubwo se ukibaza umuntu umubonye yihana nindi bibiri bivuga ko barohamye bose n'ingabo ze none ko yarohamye n'ingabo ze wowe uko kwihana kwavuye kwandi hari wenda bashobora kuba barafatanije bibiriya bakinnye berekana farasi gara abandi bakarohama sinjye mbona iyo filime bayikina ako se cyangwa amajyi na filime yazaye zabaho sazitarabaho ubuhanga bwa filime bwawe butarabaho gari butarabaho ubwo kibaza se yihanye babivanye ko yihanye ko yarohamye n'ingabo ze zose n'amagare y'intambara babonye ko yihanye nivuze bazi kunyomoza nivuze yarantangaje ku kiganiro cyo kunyomoza rutagengwe bazaze banyomoze nibi bazaze banyomoze nibi batureka ko farao yihaniye nibyo bindi nagiye mvuga aha ariko murongo nawe utanzira oya nabwo utanze ikambaho umurongo kubakurikirana bidatanze umurongo niho bamwe bahera babeshya bati atubeshyira ni Korowani igice cya cumi ubwo ni surati Yunusu mbese ubwo niyo nayo muri Korowani mu gice cya cumi umurongo wa 192 aha ikindi kandi aho yarimbukanye n'ingabo ze ni kuva 14:26 kugeza 30 ikindi igihugu Uwiteka yahaye ubwoko bwa Isirayeli ni Siriya ngaho yabahaye ntabwo ari Isirayeli ntabwo ari Isirayeli ni Siriya ubwo uribaza se umuntu wabyanditse yarize yagenze muri Korowani igice cya 5:21 yigimana abahaye yigimana abahaye ni Siriya ubu kabaza se Kanani ya kera yageraga muri Siriya Siriya cyari igihugu kwacyo cyihariye ariko ngo igihe gumana abahaye ni Siriya ubu kibaza ko bahora bahanganye na bahariya bashaka kwita ahubwo Abisirayeli bimukira aho ntibyanditswe wenda ari ukujijisha koko Uwiteka asaranyije Isirayeli igihugu cya Kanani igitabo cyo kuva igice cya 3:6 kugeza ku 9 n'itangiriro 12:1 kugeza ku 7 yababwiye igihugu cy'Isirayeli ariyo Kanani ya kera ikindi ngo Kayini yishe muri umuna we birazwi no muri Bibiliya ariko iki iyo ni ikimufasha kumuhamba icyo ni cyaracukuye umwobo niba cyaramwikoreye Kayini yamaze kwica muri umuna we ikiyoni cyaramanutse cyamufashe kumuhamba cyaracukuye cyarateruye kimufasha guterura umurambo Korowani ivuga ko ikiyoni cyamufashije kuki se baba bavuze ikiyoni simbizi cyangwa wenda wasanga bifite ubundi busobanuro ikiyoni gifite icyo bashaka kumvikanisha ko hari undi muntu wafashije Kayini ikiyoni nibikira ikiyoni cyamufashije kumushyingura ukibaza barabeshyira Bibiliya ntago biri ibyo bivuga ntabyo gite nese kwamwishe kera none ni igihe cya Adamu kera cya Adamu kera noneho ibyo bihuza gute noneho n'igihe noneho cy'uwabivuze wabihuza gute nta n'ukuntu bishobora no guhura
Nebe gihe cyagaye noneho rero abantu ba mbere bakiba kwisi umuntu aje ubundi atari kuri burya amazi kwica icyone cyamufashije kumuhamba ukibaza se warakibonye warakibwiwe warakeretswe byanditse muri Korani 5:27 5:27 kwiza 3:2 reka no umuntu ngo tubushake yanabakurikiranye bakurikirane nabo bahanga bo kunyumaza bazabinyomoza na wasomeye hamaya za watoto wawili wa Adamu babwira makuru y'abana babiri ba Adamu aha walipotoa sadaka ikakubaliwa ya mmoja na mwingine batanze bitambo uyu mwiremerwa igitambo kimwe kiremerwa ikindi ni kiremerwa byo turabizi na kama utanyosha mkono wako kwangu kuniua mimi nitakuonyesha mkono wangu ku sitakuonyesha mkono wangu kuua abwira mukuru ati rero nuza nuzamurikira ukuboko kwangu nyice ntabwo nzamurikira ukuboko ngo nkwice hakika mimi namwongopa Mwenyezi Mungu namwongopa Mwenyezi Mungu aha ni birebire cyane reka turebe kuri 3:1 hapo Mwenyezi Mungu akamuletea kunguru akafukua katika ardhi ili amuonyeshe jinsi ya kuificha maiti ya ndugu yake akasema yule ndugu aliyeuawa ore wangu nimeshindwa kuwa sawa na kunguru huyu na kuficha maiti ya ndugu yangu basi akawa miongoni mwa wenye kujuta icyo ni wena ne kumuhamba icyo ni cyaza cyamufasha ukimufasha kumuhamba ibaze ko mwaravuga ati koko rwose kayini ndushigo n'ikiyo ni kuyango nshingure ntumbi ya murumuna wange cyo ni kirandushije agusinga umuntu bisoma witwa ngo umusilamu eh yumva ibyo bintu ari gusoma ari ibintu bizima ntagato yumva ko ibyo bintu birimo ngiye numva ari nk'ibintu bibi ariko rebe cyo ni kiro gishingura ngiye wenda ngo nabone cyo bisigiranye nacyo cyafashe n'ubusho gutuvuga ati ibi bintu ndumva cyafashe isuka cyakoresheje umunwa cyararashye kiza kubona imva eh ni Korani ni Korani aha Eh imva indige ngo huko ngo Mose yasenze iminsi 30 Imana imuha amategeko ntabwo ariko birivuga 40 ni Korani 7:42 Korani Bibiliya sivuga ko yasenze iminsi ingahe iminsi 40 kuva 34:27 kugeza 28:8 ariko ni 30 ibyo nabyo ni ikinyoma cyangwa bavugira kuko nabo bajya basenga ukwezi kugira ngo bihure uruva kugira ngo bashatse guhuza n'ibyabo aha ikindi Mose yakoreshejwe ibitangaza 9 muri Egiputa azi ko numva bagenda bapfobya ibintu bya Bibiliya bapfobya ibintu bya Bibiliya buri bwo ibitangaza 10 ariko ni 9 ikintu cyo bakuyeho ni ikihe ariko ngo ni 9 kandi biri listed muri Bibiliya kuva ku cyambere kugera ku cyanyuma Imana yakoze ibitangaza 9 Mose yakoze ibitangaza 9 biri kuri list kuva ku cyambere kugera ku cyanyuma ariko ubu ni 9 sinzi kimwe aragitwerera ndi aha iyo sinzi ko nakwiga mvuga imirongo byo birazwi cyane ariko muri Korani 22:12 aha ikindi ngo abamarayika babwiye Lote iby'urupfu rw'umugore we atarapfa ntabwo bivuga nta hantu bigaragaza Bibiliya ivuga ko marayika bafasha kuboko bavana mu rwa ngo badashyiramo nimugende nimuhindukire muhunge ntagire uhindukire inyuma adapfa nako ni sinako yavuze kandi ntimuhindukire Bibiliya ivuga ngo umugore arahindukira aba inkingi y'umunyu ariko ngo Allah we yari yabwiye Nuza yari yabwiye Lote ko umugore we n'ubundi ataza kuharenga byanditse muri Korani yawe byanditse muri Korani kambaho umurongo Korani 29 umurongo wa 32 kugeza 33 ni byinshi ntabwo navuga ibintu byose turagira ngo dusoze vuga nk'ibintu bibiri nibuza nk'ibinyoma bibiri Korani yabeshye bibiri ni byinshi cyane ni byinshi icyambere kuvuga ngo
nta nakabara bitumare mu myizerere yacu ariko byabyerekana ko bihabanye cyane nibyanditse byera cyane ibyo tuvuga arega n'ubutumwa bureba abasilamu bari abayoboke babo ari abantu bashaka gukira no kurokoka bakumvisha ibi bintu kuko iyo babibigisha babirekana ko ibyo bibiri bivuga yego ariko yo niba bamaze gusonkira ko birita bivuga bakwiye kumenya ko ari inyigisho z'ibinyoma aho Qur'an ikavuga nibyo muri ikavuga yabicuritse yabihindu irabicurika kandi ikabyitira bibiliya ikabyitira bibiliya rero ngo kuvuga ngo Maria ni mushiki wa Mose abantu babaye mu myaka itandukanye hagati y'igihumbi na magana nirenga kuvuga ngo yari mushiki we nko kuvuga ngo Noah yafite umwana umwe agwa mu mwuzuri bibiri tubwira ko ari abana batatu n'amazina yabo ari muri bibiliya yanditse hato ko bakize umwuzuri na nyuma y'umwuzuri urangiye bibiri ikatubwira buri imwe n'amoko ajya mukomokaho ariko tuvuga ati yari umwe yazize umwuzuri aha mu gusoza ni irihe jambo rya nyuma wavuga ijambo rya nyuma navuga no ubwira abasilamu nuko batakwemera ibinyoma bagenda basoma mu bitabo cyabo bitari byo bumva icyo bibiri babwira bibiri nicyo gitabo cy'Imana kindi na Qur'an ubwo yarababwira ibyo muzasoma ntimubisobanukirwe muzitabaze abasomye ita mbere yanyu ari bo Bayuda n'Abakristo imirongo muzasoma ntimusobanukirwe mujye mubaza Abakristo n'Abayuda uvuga ngo bakwiye kuza kubaza Abakristo kandi bajye baza abatubaze tubasobanurire ibyo bashidikanyaho reka tusome umurongo bajye baza Abakristo n'Abayuda basomye ibitabo mbere yabo bavuga watu wa kitabu wari usoma kitabu ubundi Abakristo muri bibiliya bitwa watu wa kitabu mwe na Bayuda bakitwa Manaswara bakitwa Bakristo n'abandi bakitwa Bayuda bafite amazina menshi kwa hiyo watu wa kitabu bashaka kuvuga Bakristo n'Abayuda Manaswara bashaka kuvuga Bakristo n'Abayuda Mayahudi bashaka kuvuga Abayahudi Bakristo bashaka kuvuga Bakristo n'ubundi none hano avuga ngo na kama unayoshaka bagire mune arabwira Muhammad na kama unayoshaka niba ushidikanya kwa hayo turiyo kutire mushia kubyo twakumanuriye ubwo ni byanzwe Imana yamuhaye basi waurize ware basomaho vitabu kabura yako baza babandi basomye tembere yawe umuswari we yakize yanabasobanuriye Wayahudi Mayahudi na Manaswala ware bayosirimu muzabaze Abayuda n'Abakristo babandi basirimu arangije kwa yakini yiki imekwisha hiki imekwisha kukujia kutoka kwa Mola wako na kwa hiyo usio miongoni mwa wanaofanya shaka ngo nukuri ibi bivuye kuri Allah kandi uzaye ntuzabe umwe mu bashidikanye nugira icyoberwa muri Korowani baza Abakristo n'Abayuda bagusobanurire basomye igitabo mbere yawe kandi koko igitabo cyabo mbere ni Bibiliya Korowani yaje kubaho isezerano rishya iryo ryaje nyuma rimaze imyaka igera muri 550 ryarabayeho ryarabayeho none ubwo ukaba urimo kuvuga uti ahubwo nibaze kubaza ibyo badasobanukiwe bajye bitabaza abakristo basobanura n'abayuda basobanurira bajye batubwira ukuri kwabyo bishop urumva umusilamu yamagara umukristo kandi aribyo yirirwa rwanya bajye baduhamagara si benshi bajye bahamagara akandika kuri WhatsApp kandi kati nsobanura ibi n'ibi barahamagara bajye baguhamagara bake si benshi abo ni abahindutse ariko bashaka guhinduka oya hari n'abajyande kumwe umwe si benshi ntabwo ari benshi mvuze ko ari benshi nabambeshye ati dusobanura ibyo byo muri Korowani dusobanurire cyane hesha hari n'abajya bahinduka mu gihe igatwa gikorana n'abasilamu batugiye nakiri muri wa muhazara mwakoreye aha naha agenda arakijijwe buryo cyane si benshi kuko banatinya ati nimba mu Kristo se mu rugo baranyirukana n'abandi umunyeshuri ntibazanyishyurira bashobora kutanyishyurira amashuri nshobora kubura aho ndara nshobora gufatwa nk'ikigoryi mbese bakanyamagana ubwo rero abenshi n'uhinduka mu mutima agakizwa ariko agatinya kubyatura hano bajya mu gihugu cy'amasengesho bagasenga bakabavuga no mu ndimi ariko ntiyigaragaze kajya nk'ahantu kure yihije no umunsi igitugwa bakubita umutwe hasi basenga akavuga ati Yesu mwami wanjye ndagukunda ngirira neza akajya gukora bimwe y'amajesti yose ariko arasenga Imana nyakuri Yehova yaramyuze n'ijuru barimo benshi bamaze kwakira Yesu barimo benshi hari n'abadamu bagiye bakurikiye nk'ubutunzi bwabo kuko ababuriye abadamu bakunda ubutunzi agategeza ahinduka
bakamutwara nk'umukristo ariko atarigeze ahinduka. Kuba yasenga agasenga bisanzwe rwose kuko asenga ari umukristo aragenda mu musigiti agasenga ya kubera gutinya kwiba yakwirukanwa ko yagirirwa nabi. Ya murakoze cyane. Hanyuma mu gusoza ndibwira ko watanga inama ku bantu bariyo cyangwa se nabandi bashobora kuba bajyayo. Nukuri jye inama ntanga ku bantu bari bakiri n'abasoma Qur'ani. Abasoma Qur'ani rwose byaba byiza wakiri Yesu nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe ugakizwa ukava mu byaha, kuko nta rindi zina twahaye gukizwa muri izina rya Yesu. Byanditswe mu gitabo cy'Abyakozwe n'Intumwa 4:12. Nanone Yohana 14:6 Yesu akavuga ati nige nzira n'ukuri n'ubugingo, nta uzajya kwa data atari ijye umujyanye. Ntibazagushuke, ntuzashukike, nta yindi zijya mu ijuru uretse kuza muri Yesu ukabona ubugingo, akakubara ibyaha byawe ukazabona ubugingo buhoraho. Muri rwose nk'umuntu uriyo usobanukiwe, soma Korani neza, niba unayifite nibuze no kuyisoma. Soma Bibiliya neza usobanukiwe kandi wisomere, niba wagushuke ngo baragusomeye ngo, kuko abavuga bitari byo ni benshi nk'ibi twagiye dusoma kandi bitari byo. Isomere bwawe, ntugende buhumyi, ntugende nk'injiji, wisomere usobanukirwe ukuri kwa Bibiliya, umenye ukuri kwa Korani, n'umenye kunye ukuri kwa ibitabo, uzakizwa, umenye Kristo umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe. Kuko Yesu niwe wakumeneye amaraso ku musaraba kugira ngo ukizwe uve mu byaha byose, uve no mu buyobe ubwo aribwo bwose. Kuko nta kundi wazajya mu ijuru udaciye muri Kristo wagupfiriye akakubambirwa kugira ngo ubone ubugingo. Bishop turagushimiye cyane. Murakoze cyane. Hanyuma mbere yuko dusenya n'abashaka kujya n'abandi rero bifuza ngo kujya muri Isilamu ba Kristo, rwose nago hapore cyane. Waba waba ugiye kuba nk'aba mwana w'ikirara wagiye wagiye wabaye ikirara akagenda akajya kura akajya ayasangira n'ingurube, rwose ngarukiraho, subiraho wari uturutse. Nta yindi nzira uretse Kristo gusa. Ibindi bagushukisha bakaguha akazi bakaguha utwenda bakagushukisha ibyanditse bacuritse, uramenye Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Umuntu akubwira Kristo utakubwira agakiza utakubwira imbabazi z'Imana utakubwira kuzajya mu ijuru uciye muri Kristo aragushuka. Inzira ni imwe gusa, ni muri Kristo. Imana ibahe umugisha cyane. Ya mwatanga adresse zanyu kugira ngo umuntu wabakire. Yego, nitwa Bishop Rutagengwa Augustin. Telefone zanjye 0782 49 14 7. Ndasubiramo 0782 49 14 7. Rwose umpamagaye umugize ikibazo ufite, ushaka icyumbaza cyangwa ibisobanuza, ushaka ngusengere, ushaka gukizwa, rwose adresse zanjye nizo. Kandi telefone yanjye ibiri open amasaha 28. Imana ibahe umugisha. Sengere. Mana yacu, Mana nziza, Mana igira neza, turagushimiye. Tugushimiye neza yawe no kugira neza kwawe kwinshi. Tugushimiye ko natwe muri iki kiganiro. Reka abantu bamenye ukuri, bave mu bujiji, bareke gukurikira ibitari Imana, bakurikire Imana nyakuri yaremye isi n'ijuru. Yehova yigaragarije mu izina rya Yesu, ikabihinduka umuntu ikaza hano ku isi, tukamurebesha amaso kandi akaduha agakiza. Mwami igaragara mu bantu bose bumvise iki kiganiro kugira ngo gihindure imibereho yabo, bakumenye nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo wawe kandi bakizwe. Ndagushimiye, icyo ni icyawe. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Ya murakoze cyane. Reka dushimire abari badukurikiye kuri Iron TV. Turabasaba kudufasha kwagura ubwami bw'Imana, musharingira abantu kugira ngo ubutumwa bwiza bukomeze kwamamara, abantu bamenye ukuri, bamenye n'ikibazo cy'amadini, ikuntu amenshi agiye kuzarimbuza abantu. Ikiganiro turababwiye ngo nakagaruka. Ukomeze kugira ibihe byiza. Shalom, shalom. Abraham, tu zahora turimba ushi.